umunyamabanga mukuru w'umuryango w'ibihugu bikoresha ururimi rw'igifaransa Madame Louise Mushikiwabo akaba yarabaye minisitiri w'abanyamahanga mu Rwanda imyaka itari mike, yasuye abagore bahoze mu buzunguzayi bafashwa n'umuryango Women Economic Empowerment and Advisory Trust usanzwe ukora ibikorwa bigamije kuzamura imibereho myiza y'iterambere n'iterambere ry'umugore. Uyu muryango rero ukaba ukorera mu murenge wa Nyamirambo mu karere ka Nyarugenge, usanzwe uterwa inkunga na OIF mu bikorwa bigamije kuzamura imibereho myiza n'iterambere ry'umugore. Aganira n'abanyamuryango w'uyu muryango, Mushikiwabo akaba yavuze ko iterambere ridaheza ari ryo rishobora kuzamura imibereho myiza y'umuryango, anagaragaza ko ibikorwa byose rero byakorwa umugore yibagiranye ntacyo byamara. Madame Louise Mushikiwabo yanashimangiye ko umuryango ayoboye uzakomeza gufasha mu bikorwa by'iterambere mu bihugu binyamuryango ndetse ko umugore azakomeza kuza imbere. Yanagaragaje ko nyuma yaho icyorezo cya COVID-19 kiziye bigaragara ko cyagize ingaruka zikomeye cyane ku mibereho y'abantu cyane cyane abagore. Arashimangira ko Francophonie yashyizeho miliyoni z'amayero muri gahunda yo gufasha imishinga itandukanye igamije gufasha abagizweho ingaruka na COVID-19 binyuze muri gahunda y'uyu muryango, nayo yahawe asaga miliyoni 40 z'amafaranga y'u Rwanda. Umuyobozi w'umuryango witwa Uwamwiza Julie akaba yabwiye ikinyamakuru ry'Akadomo ko bishimiye cyane kuba Madame Louise Mushikiwabo yarabasuye, anashimangira ko inkunga yasaga miliyoni 40 z'amafaranga y'u Rwanda bahawe azafasha aba bagore bahoze ari abazunguzayi kwiteza imbere. Yagize ati inkunga twahawe tuzabaguriramo inkwavu, aho buri tsinda tuzariha inkwavu 50 kuko ari amatsinda agera kuri 3, noneho zibafashe kwiteza imbere kuko bazajya bazorora bagiye kuzigurisha ku isoko, bibafashe kwiteza imbere badusubiye mu mihanda. Uwamwiza yakomeje avuga ko bamaze amezi agera kuri 3 bahawe amafaranga agera kuri 80% yayo bagomba guhabwa, kandi bamaze gukoresha agera kuri 50%. Ati twamaze kuguramo ubutaka i Nyamirambo n'Indera, ubu turi no gutegura ibiraro ahantu hatandukanye tugereho kugura amatungo n'ibindi. Yongeye ko ayo mafaranga azajya anakoreshwa mu bijyanye no guhugura aba bagore bahoze ari abazunguzayi gukora indi mirimo itandukanye kugira ngo babashe kwiteza imbere kurushaho, binabarinda gusubira mu mihanda muri bya bikorwa bisanzwe bari barimo bijyanye no gukora imirimo yo kuzunguza cyangwa se gucuruza ibintu ku muhanda hirya no hino. Ibikorwa leta y'u Rwanda yagiye yamaganira kure ndetse ivuga ko igomba gufasha buri umwe wese kugira ngo basezere ku buzunguzayi. Nubwo bwose ubona ko muri minsi bisa nkaho byongeye gufata indi ntera, urebye mu mujyi wa Kigali hirya no hino ubona ko bazunguzayi bongeye kugenda biyongera nyuma yaho leta icishije make cyangwa se igabanyije umurego mu gukomeza kubafata ndetse no kubaca amande. Mu yandi makuru, Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu Gatabazi Jean Marie Vianney yavuze ko kuba utubari dukomeje gufunga bijyana no kuba imicungire yatwo n'abajyamo igoye cyane mu kugenzura ibahirizwa ry'amabwiriza aba yashyizweho mu kwirinda ikwirakwira rya COVID-19. Mu ngamba zo kwirinda ikwirakwira rya COVID-19 zashyizweho n'inama y'Aminisitiri ku itariki 31 Gicurasi 2021, hafunguwe bimwe mu bikorwa birimo ibirori byo kwiyakira ku bakora ubukwe ndetse n'ibindi. Ku rundi ruhande ariko utubari two tuzakomeza gufunga nubwo ibikorwa by'ubukwe bwo gusaba no gukwa byemewe. Abavuye gusezerana imbere y'amategeko n'imbere y'Imana bakaba bemerewe kwiyakira. Minisitiri Gatabazi Jean Marie Vianney yabwiye itangazamakuru ko mu by'ukuri akaba yabisobanuye agira ati ngira ngo ibijyanye n'utubari nk'uko twabisobanuye mu bihe byatambutse, utubari ni twinshi, ntushobora kutugenzura, ntushobora kugenzura abanywa, ntushobora guhagarika umupolisi cyangwa se umuyobozi kuri buri kabari, ibyo ntabwo byashoboka, ubushobozi ntabwo bwaboneka. Komeje agira ati tukaba rero dusaba abantu kuko kunywa ntabwo bibujijwe, niba ashobora kugura inzoga kuri butike cyangwa se kuri hoteli akayijyana mu rugo, ntabwo kunywa bibujijwe. Ikibujijwe ni ukujya guhurira ahantu abantu bakanywa bagasabana, kandi uko agenda anywa niko agenda atakaza ubushobozi bwo kubahiriza ya mabwiriza. Minisitiri Gatabazi Jean Marie Vianney yavuze ko muri rusange abaturage basabwa kubahiriza amabwiriza by'umwihariko abakora imihango yo kwiyakira nyuma y'ubukwe. Yagize ati ngira ngo abantu bakwihangana, abantu nibamara kwikingiza ari benshi, hari ibindi byemezo bizafatwa ibijyanye n'ubukwe, nabyo turaza gufata ibindi byemezo by'uko utazajya bumara amasaha menshi hato
nabwo batazahinduka nk'akabari. Mu zindi ngamba zafashwe harimo kuba akarere ka Karongi kashyiriweho isaha ya saa moya z'umugoroba nk'iyo kuba batemerewe gukora ingendo. Minisitiri w'ubuzima Dr Ngamije Daniel akaba yavuze ko mu karere ka Karongi mu minsi 30 ishize murenge wa Bwishyura hagaragaye ubwandu bwinshi bwa COVID-19. Ati hari hafashwe ingamba zo kubashyira mu kato, bituma isuzuma twakozwe ati mu cyumweru kirangiye imibare yagabanutseho ati bifatika kuko twagendaga dupima abantu 100 muri buri murenge. Tigaragara nuko muri Bwishyura imibare yaragabanutse igera kuri 5%. Atusanga rero mu yindi mirenge ya Karongi hari abantu bake bagifite ubwandu ku buryo rero tugicukumbura dufata ibindi bipimo kugira ngo tumenye niba bitava muri Bwishyura bijya mu yindi mirenge. Minisitiri Dr Ngamije Daniel akaba yavuze ko muri aka karere ka Karongi mu minsi ishize hagiye hagaragara abantu bafatirwa mu birori ibindi bikorwa by'ubusabane, ari impamvu hafashwe icyemezo cyo kugira ngo bajye bataha saa moya hakiri kare kugira ngo bigabanye n'imibare y'abandura iki cyorezo cya COVID-19. Ibintu bikomeje kuba bibi muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, igihugu gituranye n'u Rwanda gereye mu burengerazuba bw'u Rwanda. Abantu bagera kuri 50 baguye mu bitero byabereye mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aho ubuyobozi butunga agatoki umutwe w'inyeshyamba ufitanye isano na Islamic State kuba rero ari wo wabigizemo uruhare. Imibare kugeza amagingo yashyize agaragara n'akanama gashinzwe umutekano muri Kivu yerekanye ko abantu 28 biciwe mu gace k'icyaro cyitwa Boga, mu gihe 22 biciwe muri Chabi mu ntara ya Ituri. Umuyobozi w'umwe mu miryango itegamiye kuri leta no kuvuga societe civile muri ako gace yavuze ko ibi bitero byagabwe n'umutwe wa ADF ufite inkomoko muri Uganda, ukaba ufitanye imikoranire na Islamic State, umutwe w'iterabwoba ugendera ku mahame y'idini ya Islam. Abayobozi babiri muri ako gace baganira n'ibiro ntaramakuru by'Abafaransa AFP batangarije ko izi nyeshyamba zagabye ibitero mu nkambi yari isanzwe yarimuriwemo abantu bavanywe mu byabo n'umutekano muke muri Kongo. Uduce twa Boga na Chabi tukaba duhereye mu birometero 10 uvuye ku mupaka utandukanya intara ya Kivu y'Amajyaruguru na Ituri, agace kamaze igihe kavugwamo ihungabana ry'umutekano rikorwa n'umutwe w'iterabwoba ADF. Kugeza kwa gatanu ushize inzego z'umutekano muri ako gace zatangaje ko kuva mu Gushyingo 2019 hamaze rero kubarurwa abaturage bagera ku 1228 bamaze kwicwa mu gace ka Beni konyine. Nyuma y'ibi bitero biheruka kandi abantu bagera kuri 78 bamaze kwicwa mu minsi igera kuri 6, bose bari gushinjwa umutwe wa ADF. Ku itariki ya 11 Werurwe 2021 nibwo Leta Zunze Ubumwe za Amerika zatangaje ko ADF ifite aho ihuriye n'umutwe wa Islamic State. Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ku itariki ya 6 Gicurasi nibwo yatangaje ibi bidasanzwe mu ntara za Ituri na Kivu y'Amajyaruguru kubera ibibazo by'umutekano muke bikomeje kurangwa muri izo ntara, ahanini bitewe n'abarwanyi ba ADF. Mu gihugu cya Uganda, Perezida wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni avuga ko umurinzi wa General Katumba Wamala aba atiriwe arasa mu kirere, ko ahubwo yari kurasa mu cyico abo ari kwita ingurube barashe uyu mujenerali w'inyenyeri zigera kuri 4. Museveni avuga ko aba bari abantu bakora iterabwoba, bityo ko uyu murinzi aba yahise abarasa aho kurasa mu kirere ngo bahunge. Avuga ko ibyo yakoze ariko byakijije ubuzima bwa General Wamala Katumba. Yagize ati izo ngurube zidaha agaciro ubuzima bazarashe General Katumba zishe umukobwa we n'umushoferi nawe ziramukomeretsa. Twihangane kubwo kubura abanyarwanda babiri. Navuganye na General Katumba inshuro zigera kuri 2, ameze neza ari kwitabwaho. Museveni avuga ko yizeye intsinzi ku banyabyaha, ati tuzatsinda abanyabyaha nuko twabigenje mu gihe gishize, bamaze kumenya ikirari cyabyo. Yakomeje agira ati uriya murinzi aba yabarashe aho kurasa mu kirere, ubu tuba dufite ibyihebe byapfuye aho kubikanga. Ukurasa kwe kwatumye abanyabyaha bahunga. Atabara General Katumba ati kwica kimwe cyangwa se byinshi nabyo byari gukiza General Katumba.